Ndabashuhuje kandi mbahaye ikaze hano kuri Maxwise TV. Ndabashishikariza gukurikirana iyi video y'uyu munsi kugira ngo mubashe kumenya uburyo mwazajya mwibonera indirimbo zanyu, zajya mudownloadinga indirimbo mwifashishije application ya vidmate. Nta gutinda, niba utarakora subscribe, kora subscribe. Niba baramaze gukanda subscribe ariko ukaba utarakanda notification, tukaba dushyiraho video nshyashya ntuhite uyibona, kanda notification bell kugira ngo video nshyashya igihe isohotse ujye uhita uyibonera ku gihe. Reka dutangire. Urabona ko hano muri screen yanjye mfitemo vidmate. Uramutse uyifitemo vidmate ngiyi hano, uramutse uyifitemo waza ukayikandaho, cyangwa se igihe utayifite ujya handi muri application ya Play Store. Hano urayibona ngiyi hano, ukayikandaho ukajya gushakisha application yitwa vidmate, ukayidownloadinga, warangiza ukayinstallinga muri telefone yawe ukajya ubasha kuyikoresha. Ngiye rero kubera nabashije kuyidownloadinga mbere ndayifitemo hano, reka duhite dukomeza. Ubwo step yo kuyidownloadinga turasa naho tuyisimbutse ariko biroroshye. Rero ukigera hano kuri vidmate uraza ukayikandaho ukayifungura. Mbibutsa ko kugira ngo ibi ngibi bikunde nuko uba ufite internet. Urabona ko ndahita nakirwa n'urusobe rwa video nyinshi cyane zigiye zitandukanye. Birashoboka yuko wenda iyo ushaka ariyo yahita izamo hano, cyangwa se ugasanga siyo washakaga. Murareba ko hano hari aka gafuresha kareba hano hasi, uraza ugakandeho. Bivuze yuko aka ngaka niko uri budownloadingireho video yawe. Hano harahita haza size za video ushaka. Ushobora kudownloadinga ari audio. Iramutse ari audio ushaka kudownloadinga, uraza ahangaha, iyi niyo zone ya audio, ugahitamo iyo ushaka, cyangwa se waba ushaka video nazo ukaza ukadownloadingira ahangaha. Ukimara guhitamo size ushaka kudownloadinga, ariko ibyiza iyi ngiyi iba ihita igaragaramo hano niyo ari nziza kurusha izindi. Niyo nakwita ko iba ariyo baba baguhitiyemo, kandi iyi ngiyi iba ari ingenzi. Ushaka kudownloadinga audio rero ushobora kuza ugahita ukanda hano hepfo, urahabona handitse ijambo download. Ngira ngo twembi turi kuhareba, hano hari ijambo download. Uraza ugakandaho hariya, ubundi ukabasha kudownloadinga video. Ngira ngo urabona ko hano hejuru ku ruhande rw'iburyo hejuru mu nguni hari igihita kikwereka yuko hari akamenyetso gahita kakwereka yuko uri kudownloadinga video. Ngira ngo murahareba hano harimo video imwe uri kudownloadinga. Nuza ugakandaho rero hano urahita ubona ko video yawe irimo iragenda iba downloaded. Hano rero it is converting, bivuze ko yamaze kuba downloaded, ahubwo iri kuba converted muri ya size. Iri kuba converted kubera ko ibiri hariya iri video, iri kuba converted kugira ngo ibe audio ubashe kujya uyikina ari audio. Dusubire inyuma gatoya. Ushobora kuyidownloadinga iyi ndirimbo nayo ari video, nabyo birashoboka. Aho uzaza hano hepfo hamwe twavugaga ugahitamo, wenda reka duhitemo aha hambere. Urabona ko tugiye guhitamo ahangaha kuri 144p, ndetse pm ifite megabyte 4.45. Ahangaha niho ushobora kuba wayidownloadinga. Ifite size ntoya ndetse ikaba itahita ikugora mu kuyidownloadinga. So uraza ugahita ukanda hano kuri download, ukabasha nayo kuyidownloadinga. Uraza ureba hano hejuru hahandi mu nguni hariho kuri ka gafresh kerekana download. Uraza uhita usanga ko hariho
ni ahangaha. Urabona ko ntago kakiriho, yamaze kuba downloaded. Uze ukandeho urebe, indirimbo yacu yamaze kuba downloaded. Ngira ngo murayibona, twa downloadinze ebyiri, iri audio, iya kabiri, iya mbere ni video ariyo tumaze kudownloadinga. Ushobora kuba wayikinaho nayo ukumva ko ariyo washakaga koko iravuga. Ngira ngo murayumva. Ngira ngo mwayumvise ko ivuga. So rero izindi video washaka, izindi audio washaka kudownloadinga ukazibika utiriwe uvuga ngo nta mudije uri hafi, nta mudije mbona, ukayidownloadinga ukoresheje smartphone yawe. Ni uburyo wakoresha. Ubundi buryo wenda bwakorohera udahise uyibona nuko wajya hano hejuru muri search, ukazamo hano muri search ugasacingamo indirimbo ushaka, wamara kuyandikamo ukemeza ikaza, ugahitamo iyo ushaka, ugakurikiza ya mabwiriza twahoze tureba mu kanya. Icyo gihe video yawe cyangwa se ya ndirimbo ushaka kudownloadingira audio, ya ndirimbo ushaka video yayo, uzahita uyibona mu buryo bukoroheye kandi uyibone muri size iyo ari yose ushaka. So ndabashimiye rero kuba mwitanze mukareba iyi video, mbashishikariza ko mwakora subscribe, mukore share, mukore like, ndetse mukande kuri iyo notification bell kugira ngo muzajye mubona amamenyesho ya video nshyashya isohotse hano kuri Maxwise TV. Ciao ciao, ndabakunda, naho utaha, bye bye.